muraho neza kandi murakomeye nge mukomeje gukurikirana YouTube channel yanjye. Iki kibanza mbazane ni ikibanza cyiza cyane kiri muri site kandi kinini. Benshi iyo tuvuze muri site bahita bumva utubanza duto, ariko angaho umva ikibanza kinini kuko iki kibanza gifite ubuso 900. Ushobora kucyubakamo cyose cyangwa se ukakigurira igice. Nukigura cyose uko kingana ari kinini, urumva nabwo nta kibazo, murahita bagukorera mitasiyo gifite icyangombwa cyacyo. Nukigura mu gice baragukatiraho kuko ubwo buso 900 bwose buri ku cyangombwa kimwe, kandi iki kibanza gikora ku mihanda ibiri. Ahangaha ni ahandi ni Kicukiro Kigarama Nyarurama. Ahangaha uri kureba ni kwirebera mu midugudu ya Benera aho ngiye kuzuminga. Hanyuma hariya tuvuyeho warubonye hino hakuno ni Nyamirambo. Ahangaha rero nta handi ni Kicukiro Kigarama hakuno y'imidugudu ya Benera. Iki kibanza rero nugura ubuso 450 urakigura kuri miliyoni 22 n'igice. Ahangaha harahendutse cyane kuko ibindi bibanza muri aka gace bifite ubuso 400 biri kugura miliyoni 25, ibindi miliyoni 30. Ariko nyiri iki kibanza bakeneye amafaranga, niyo mpamvu ibiciro yabishyize hasi. Iki kibanza akaba ari kukigurisha miliyoni 22,500 yonyine. Nukigura cyose gifite ubuso 900 urishyura miliyoni 45. Ni karibu muhawe ikaze, kugisura n'amafaranga 500 byonyine. Karibu kora subscribe ujye ubona imana.